Yarukijije ana mu maso ya muke, yajyaga mukina ku mubyimba, ayiwe, imuha umwana w'umuhungu. Bamwita Samwera Muturu, iteka bamuvugaga barahora. Imana iduhana umugisha, Imana igukiza urubwa, nirangije guha umuhesha. Aho wasuzuguriwe uhahererwa ijambo, aho waburiye urubyaro uhahekere. Abari hanze, abari hanze, abari hanze, aya mashi yawe tuza kuzamuka, yewe. Komera, komera. Tuza kuzamuka we. Biruhanya tuza kuza, haleluya, tuza kuzamuka. Sawa. Iyo umuhesha yaje baguhaga ijambo, nta jambo wari ufite. Iyo umuhesha waje baguhamagaraga mu nama z'ubukwe kandi bataguhamagaraga. Iyo umuhesha yaje baravuga ngo uravuga ijambo utakaruye. Haleluya. Iyo umuhesha yaje, niyo bagiye gutora mukuru w'umuryango baragutora. Iyo umuhesha yaje, iyo wambaye rondoni ya 2 iragukwira. Tangariza abazimu ko Imana iguhaye ijambo. Tangariza abazimu ko Imana iguhaye. Ayiwe, tangariza abazimu ko Imana iguhaye ijambo. Cyane twese amen. Twese cyane amen. Banza uhereze mugenzi wa kiganza umumbwire ngo uramenye utankura mu mwaka. Kubera iki? Kubera ko abantu barahagaze nta gukoma amajwi. Barababwira ngo ntukishimire kubyina, banza ubyumve. Banza umenye icyo ugiye gukora icyo ari cyo. Haleluya, haleluya. Hari umudayimoni warangije kujana ibyawe. Haleluya, haleluya. Ongera uhereze ikiganza umuntu mwicaranye umumbwirire ngo ibyawe bive mu maboko y'Abafilisiti uyu munsi. Uyu munsi ibyawe bive mu maboko y'Abafilisiti. Haleluya, haleluya. Tangariza abazimu ko Imana iguhaye ijambo. Ayego we, tangariza abazimu ko Imana iguhaye. Eh, yewe. Cyane amen. Bari hanze twongera cyane amen. Twongera cyane amen. Niba hari ikintu nanga mu buzima ni ukwemera ko Satani asuzugura ndi kumureba. Mani tugirira neza. Haleluya, haleluya. Naza azaduhemba, naza azaduhemba, yego yewe naza azaduhemba, yego yewe naza azaduhemba, yewe yewe naza azaduhemba, yewe naza azaduhemba, Naza azaduhemba. Haleluya. Abitangwa kazabahemba mu itara twumve. Haya bievo newa eta sibe enewa sika hatala bimi. Imbaraga zawe. Haleluya, haleluya. Mufata mu kiganza umuntu mwicaranye. Ijambo nzanye uyu munsi. Haleluya, haleluya. Ijambo nzanye uyu munsi. Yego. Ijambo mfite kuri iyi tariki ni ijambo rimwe wamufasha mu kiganza. Ni ijambo rivuga ngo ni byawe hari harabuze umuhesha wo kubiguhesha. Umuhesha uguhesha ibyawe yari yarabuze. Iyi tariki ya kangahe? Ku itariki 28 mumbwirira umuzunguze umumbwira Umuhesha. Uyu. Haleluya. Umuhesha arabonetse. Haje umuhesha araguhesha ibyaha. Hetaya nawe yasika taya bevode hayasilewa taya benevosika hazawa halakuta venesi. Tuza gatoya, tuza gakeya, ongera uvuge cyane ngo amen. Tuza gakeya, ubundi wongere umunkorere mu kiganza umumbwirire ngo uko Imana yandemye ni uko nguko. Utari wamurekura ngaho mumbwire ngo icyo yanditse yaracanditse. Ariko man ntawe ubyumvise ngo ayitere. Mani tugirire neza. Mani dufashe kandi Yesu atugirire neza. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Mu kigeragezo ntakwisobanura, mu kigeragezo ukuri ntibakwemera, mu kigeragezo nta nshuti nta muryango, mu kigeragezo uhangana naco we, mu kigeragezo ntakwisobanura, mu kigeragezo ukuri ntibakwemera, mu kigeragezo nta nshuti nta muryango, mu kigeragezo uhangana. Tuvuga cyane ngo amena. Wongera umbwirire umuntu mwicaranye umubwira ngo ikigeragezo ufite kirarangiye. Kubera iki? Kubera iki? Haleluya. Kubera ko umuhesha, umuhesha, umuhesha yaje, umuhesha yaje. Miguel. Umuhesha. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Amazina ni Mutuyimana Jean Claude. Imana iduhane umugisha. Fata biriya dusome ijambo ry'Imana. Wa muntu uzi gusoma neza utarize nk'ayanje amfashe ubundi adusomere. Mana tugirire neza. Abami ba Kabiri ibice ni 8. Abami ba Kabiri, Abami ba Kabiri Soma ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana mu Bami ba Kabiri ni 8, maze uri buze kudusomera ari buze gusoma umurongo wa 5 ndetse n'uwa 6. Yesu atugirire neza. Aha. Umuntu uzi gusoma neza utameze nkanje amfashe gusoma. Mana tugirire neza. Haleluya. Abami ba Kabiri ibice 8 umurongo wa 5 n'uwa n'uwa 6 zonyine. Mvugira cyane ngo amen. Ngo nuko agitekereza umwami uko yazuye uwapfuye. Nuko agitekerereza umwami yuko yazuye uwapfuye. Uwo mwanya wa mugore, uwo mwanya wa mugore yazuriraga umwana, uwo mwanya wa mugore yazuriraga uwo mwana abaraje atakambira umwami, arangije ngo atakambira umwami kubw'urugo rwe, kubw'urugo rwe n'igikingi cye, n'igikingi cye. Gihaze ahera ko, Gihazi ahera ko aravuga ati Nyagasani, Nyagasani we, mwami, mwami, nguyu wa mugore, nguyu wa mugore Elisa yazuye, nguyu wa mugore wazuriwe umwana amuzuriwe na Elisa. Ariko Mana tufashe, Mana tugirire neza. 6 haravuze ngo umwami abibaza uwo mugore, umwami arangije abibaza uwo mugore, arabimubwira, arangije arabimubwira byose. Umwami aherako, umwami aherako amuha umutware, amuha umutware namuhesha. Ari Haleluya. Kadusubiramo umurongo 6. 6 haravuze ngo umwami abaza uwo mugore, umwami abaza uwo mugore ati, aramubwira, umwami aherako amuha umutware, umwami aherako amuha umutware n'umuhesha, amuha nk'umuhesha. Aravuga ati, arangije ngo aravuga ati, umugarurire ibye, umugarurire ibye byose, umugarurire ibye byose n'ibyo yasaruye, n'ibyo yasaruwe mu mirima ye byose, uhereye ku munsi uhereye ku munsi yahaviriye akageza ubu, akageza ubu. Mwakira ijambo ry'Imana. Ayo mashakome neza. Udusomera arakoze. Imana imuhe umugisha yicarire. Imana itugirire neza. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Tuvuge cyane ngo amen. Tuvuge cyane ngo amen. Yewe biruhanya tuza kuzamuka, yewe biruhanya tuza kuzamuka. Haleluya. Yewe biruhanya tuza kuzamuka, yewe biruhanya tuza kuzamuka we. Yewe biruhanya, bari hanze, bari hanze, bari hanze. Yewe biruhanya aya mashi, yewe biruhanya tuza kuzamuka, yewe komera, tuza kuzamuka we. Biruhanya tuza kuzamuka, biruhanya tuza kuzamuka. Sawa. Yewe biruhanya hesha. Komera, komera, komera. Tuvuga cyane ngo amen. Abankurikiye mwicaye hanze, umuhesha arabonetse mu byanyu. Mana itugirire neza. Abankurikiye hano muri korodoro, umuhesha arabonetse mu byanyu. Abankurikiye namwe mu cyumba, umuhesha arabonetse mu byanyu. Tuvuga cyane ngo amen. Amen. Sawa. Yaba umugabo umuhesha. Umuhesha arabonetse mu byanyu. Yaba ababyeyi, umuhesha arabonetse. Yaba abakobwa, umuhesha arabonetse. Haleluya, haleluya, haleluya we. Amen. Ata ene wasita. Mani tugirire neza. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Uzabikore bakiriho Mana, batazagira ngo Mana urabesha we. Ayi bakiriho Mana, ayi we, uzabikore bakiriho Mana we, batazagira ngo Mana urabesha. Bakiriho Mana. Haleluya. Tuvuge cyane ngo amen. Uyu mubyeyi dusomye ijambo fine we, soma twumve murongo wa 5, cyangwa usome wicaye nta kibazo. Soma mu bice 8 umurongo wa 5 twumve. Umurongo wa 5 haravuga ngo, Umurongo wa 5 haravuze ngo, nuko agitekerereza umwami, nuko agitekerereza umwami uko yazuye uwapfuye, uko yazuye uwapfuye, uwo mwanya wa mugore, uwo mwanya wa mugore yazuraga umwana, yazuriraga umwana, abaraje. Abaraje. Haleluya, haleluya. Amen. Atakambira umwami, Arangije atakambira umwami kubw'urugo rwe, kubw'urugo rwe rwari rwaragiye. Ntabwo ingo zanyu zagiye. Mwa babyeyi mwe, ntabwo zagiye. Zaragiye. Abagabo ntibagiye murukanuye amaso muri aho ngaho. Yego. Haleluya, haleluya. Amen. Vuga cyane ngo amen. Amen. Ariko ihangane umuhereze ikiganza umubwira ngo ibyawe biragarutse. Ibyawe biragarutse. Ngo nubwo akibitekereza, N'igikingi cye, n'igikingi cye cyaragiye, irembo ryaragiye, nta mwinjiro yari afite. Yakwakira iki se? Satani yari yarafunze ibye. Yego. Ibyo byari barabitwaye, barabimunyaze. Haleluya, haleluya. Amen. Ariko Mana, abataje none, nk'abataje none, nk'abataje none, ayiwe, ngo ariko uyu munsi, ariko uyu munsi habaye ibiti. Ariko muri hano nga mwatashe. Ongera ubwire umwami, mubwire ko ibyawe byagiye, mubwire ko ibyawe wabitwaye. Haleluya, haleluya. Nawe yiteguye kuguha umuhesha w'iki w'inkiko, ngo ajya kuguhesha ibyawe. Ariko ma Yego. ajya kuguhesha ibyawe. Nanjye. Ariko ma na nyuma zari Imana igira gute? Irakora. Bari bazi ko uyu mugore atazabona ibye. Yego. Bari bazi ko bimaze kurangira. Yego. Bari barangije kwiga bagabanya n'imyenda hari bari bazayitwara. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Ubyumvise yakomera Imana amashi. Bari bazi ko uyu mubyeyi ibyo birangiye. Bari bazi ko uyu mugore nta jambo azongera kugira. Ariko Mana we, ibyo batakereza si ibyo Imana itekereza. Iyo habaye kiriya gihe, yabaye urwaye ikagukiza. Ariko Mana, iyo habaye kiriya gihe n'uyu munsi igize gute? Umuhesha baramema, baramuhamagaye, barambwira bati tuzi n'ikindi. Tuvuge cyane ngo amen. Tuzi n'ikindi, ihute cyane umusubize ibyo byose yagize gute yanyaze. Umva n'ikindi, n'imyaka yose. Ariko Mana izaduha n'indishyi z'akababaro. Yego. Ariko urabyumvise, izaduha n'indishyi z'iki? Rangije iramubwira ngo n'ibyo basaruye mu mirima ye byose, nta kintu na kimwe gisigaye, nta kintu na kimwe gisigaye, byose ubifata ugira gute ubimuhere. Gira uwo mwicaranye ngo ibyawe urabibonye rero. Haya sika helewa edesta pevo desta sika. Haguruka wumve ukuntu Yesu ambwiye. Ndi kwirukanka, ndi kugenda. Haya side bonesta. Mana iri kumbwira ngo umaze iminsi 3 uri kurara udasinziriye. Haya side bokia dosta sika. Ninkubesha rutumbwira ati kugira ngo urambeshe, kugira ngo dukwihute cyane. Iyi minsi 3 irarangiye, nta bitotsi, Ndetse nigize ngo urasinziriye ni gake nkakimbwa niko bavugaga. Ariko data arambwiye ngo nkubwire ngo uhereye uyu munsi Uwiteka Imana aguhaye ibitotsi. Imana iri kumbwira ngo ninkubwire ngo uyu munsi ubonye itandukaniro, kuko data arambwiye ngo ukiva hano hari inkuru nziza wumvise. Mva ukuntu data ambwiye, arambwiye ngo irinde cyane, mbere yawe gatoya hari ibyiza, ariko na Satani yateguye ikibi kugira ngo uve mu mwanya wo gusenga. Yesu arambwiye ngo aguhaye inkomezi, kandi arambwiye ngo bari bagiye kuguca akaboko, Yesu arakurengeye kuko ari Imana. Dukomere Imana amashyi. Yesu atugirire neza. Haleluya, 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 haleluya. Uyu muhesha aze nangwa ntazi? Aze. Oya, uyu muhesha aze nangwa ntaze mu karwa? Aze. Dukeneye umuhesha. Sema amen. Komera, komera. Ongea desta aveba ongera umuhereze ikiganza umubwira ngo umuheshe yaje. Umva ukuntu data ari kumbwira, haguruka. Ego pa ene waside avocado style. Urimo uribaza ngo mbese ko nsoje ukwa gatatu, ngo mbese ukwa kane nzagusoza. Yesu arambwiye ngo umutima uri kukurya. Nimba wanaje mu gitondo umutima uri kukurya, wowe ubwawe mu mutima uri kumva ko ufitemo ikibazo. Data aransanze arambwira ngo nkubwire ngo n'ukwa kane uzagusoza. Usibye n'ukwa heyasidebo eneta yasikavenias, usibye n'ukwa kane data ari kumbwira ngo n'uyu mwaka uzawusoza. Usibye n'uyu yasidebo kiadostai, usibye n'uyu mwaka yari ayasika ndeba dabi ene wasirevo kiadostai. Data arambwiye ngo nkubwire ngo re destiek mu kwezi kwa gatanu data arambwiye ngo yohereje marayika mu bintu byawe, kandi uyu marayika uje ntago ari umutoya kuko hariho abamarayika bato n'abakuru. Data arambwiye ngo yohereje umukuru w'abamarayika aje mu byawe, kandi igiye kugukubitira sha, igiye kugukubitira nawe ubwawe uzamenya ko ari Uwiteka Imana wagukubitiye. Dukomere Imana amashyi. Reka tuvuge cyane ngo amen. Twongere cyane amen. Mani tugirire neza. Turi ku ijambo ryitwa umuhesha. Turi ku ijambo ryitwa kijaneti. Turi ku ijambo ryitwa umuhesha. Iyo umuhesha yaje baguhaga ijambo nta jambo wari ufite. Iyo umuhesha waje baguhamagaraga mu nama z'ubukwe kandi bataguhamagara. Yego. Iyo umuhesha yaje baravanga uravuga ijambo utakaruye. Haleluya. Iyo umuhesha yaje iyo bagiye gutora mukuru w'umuryango baragutora. Iyo umuhesha yaje iyo wambaye rondoni ya bibiri iragukwira. Nukuri. Iyo umuhesha yaje ushiraga imugongo kandi bitari ngombwa. Mwamba ko ndi gukunda guheka muri no minsi mukantiza umwana. Yego. Muntiza umwana. Muzi Ndi gukunda guheka muri no minsi kandi ntabwo nzi impamvu. zikari wawe yarahetse we. Mu mibaga y'abasirimu. Yego. Tuvuga cyane ngo amen. Iyo umuhesha Janasi, iyo umuhesha yaje tuvuga cyane ngo amen. Wambaraga na ya nkweto igendaga iravuga bya bintu ntukamenyere, ntukamenyere, ntukamenyere. Iyo umuhesha yaje bakabunza umurima niwe aho babanza gushaka batuye umurima nta wundi urawujaho mbere. Uyu murima nta wundi urawuja kuwutesha mbere, ahubwo ni umukozi w'Imana Mutimana Jean Claude. Imana ihindura amateka. Ukora kuri babiri mwicaranye ubambwire ngo Imana ibahindurire amateka. Asha maze mu gihe Marigarita kigusuzugura, mu gihe Marigarita kigusuzugura, mu gihe mama Rudomoro yajunguje umutwe, Tuvuga cyane ngo amen. Mu gihe ba Sanibalati n'Abatobiya bahagurutse, niwe Imana ihagurukirije umuhesha w'ibyawe. Yego. Ntabwo mubyumvise. Turabyumvise. Tuvuga cyane ngo amen. Amen. Yarukijije Ana mu maso ya muke, yajaga mukina ku mubyimba, ariwe imuhungana w'umuhungu. Bamwita Samweli amutura Uwiteka bamuvugaga barahora. Imana iduhana umugisha. Imana igukiza urubwa, nirangije guha umuhesha. Aho wasuzuguriwe uhahererwa ijambo, aho waburiye urubyaro uhahekere. Umuhesha. Kibazo muvugishije ukuri, ntabwo mberewe. Ngaho bwira uwo mwicaranye ngo uramenye utanyangira ubusa. Uramenye utanyangira ubusa. Ntabwo nakwangira ubusa. Umva ukuntu Yesu ari kumbwira. Yego. Ndikumva ndi gusoza ijambo ry'Imana nkinjira mu buhanuzi nyir'izina. Data ari kumbwira ngo nkubwire ngo naho inyubako yasenyuka, ntabwo Imana yakwemera ko uba hanze. Data arambwiye ngo iriya nyubako Data arayubatse. Amen. Haguruka, haguruka. Data arambwiye ngo ngusubire muri ijambo nkubwire ngo Yego. nubwo bwose Satani yagambiriye impanuka ngo uzapfe utarazana umugore. Noneho nagiye kubona mbona inyubako urimo kubaka, nagiye kubona mbona igezemo hagati kandi pe isa n'iri kurangira, mbona inyubako iraridutse. Ahubwo uri kubaka nanga ntabwo uri kubaka. Ibyo bintu rero Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Nasoje kubaka ariko Furu rufite siko. ndabizi ko bahora bambwira ngo izazuka. Tera wa BN wa sive ekiado stasika. Tuvuge cyane ngo amen. Inyubako arayubatse yanze kwiriduka kandi ku manywa Nyaruhanga. Yesu akoze ibyo utatekerezaga. Kandi DBN wa sirovokira. Mana yo mu ijuru iri kumbwira ngo nkubwire ngo igukorera agatambaro ku maso. Ibyo wifuje nibyo Yesu akoze. Mumfashe umwana. Ntagira umufata ari umunyeshari. Nta muntu ufatiraga ku mwana ari umunyeshari. Bamugumisha mu mugongo. Bamufashe. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Cyane amen. Haleluya. Mwatashe nangwa muri hano. Turi hano. Mwatashe nangwa muri hano. Turi hano. Na biede stasika. Abantu baravuze ngo nushaka ntuzabyara. Yari rambwiye ngo vuba vuba ubwo munsi Data yese aguha urubyaro. Amen. Mana yo mu ijuru ikudebodestai. Mana ikugirira neza. Rambwiye ngo haraho wagira gukabura ubwenge mu mutwe, ariko Data kwihereye. Kandi rambwiye ngo nkubwire ngo ikwambukije iki kiraro kandi gushize ku mugongo. Hayaside bokedo staya. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo iguhuje n'abanyamumaro kubera ko abandi batadesta. Hayabivo batakwifuriza iciza, ariko uyu munsi kuri 28 Imana iguhaye inshuti nzima. Ukeneye umuhesha? Yego. Ukeneye umuhesha? Yego. Ukeneye umuhesha? Yego. Ukeneye umuhesha? Yego. Tuvuga cyane ngo amen. Mahoro, ukeneye umuhesha? Oya, bariza umuntu mwicaranye ngo ukeneye umuhesha. Ukeneye umuhesha. Iyo uyu muhesha amaze kugera iwawe, umugabo atagukundaga ahita akubwira ati sheri yo urutagitwite kishikareta kibombo kimayoneze. Tuvuge cyane ngo amen. Tuvuge cyane ngo amen. Wa mugabo we iyo muhesha ageze iwawe, umugore ugera mu rugo akakuramo inkweto akahoza amasogisi akagukarabya ibirenge akakugaburira ibintu bikagenda neza. Muri hano nanga mwatashe. Turi hano. Mba mwa bakobwa mwe iyo umuhesha yaje, ntago umusaza kuwa mbere ngo agende kuwa kabiri haza undi agende kuwa gatatu haza undi agende. Iyo umuhesha hageze byose birakunda. Ubundi bakakuririmbira kakaririmbo ngo nimuze murebe Yesu ni mwiza. Yego rata. Mbifurije kubona umuhesha mu byaha. Amen. Mbifurije kubona iki? Umuhesha. Kandi utahana ijambo wizeye ko umuhesha yabonetse. Reka dukomere Imana amashi. Munsi umwe narahagurutse ndavuga ngo noneho ibyo nigize nanjye reka njye kureba. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Bajya kuzana abagore icyo baturushije, nanjye mbazanye umugore. Sibyo kandi bije gute? Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Umugore mugeneze hariya rero, mwana mugarura yakotse ikijumba atampa tukarwana. Yagera mu rugo ugasanga isahani hariya, mwana nayikubita umugere yabomborana ntikumanya. Ubundi wowe warashatse ukuze kandi nanjye singuze. Tuvuga cyane ngo amen. Amen. Nyina ntabwo bizi. Vaho hano. Tuvuga cyane ngo amen. Twongere cyane amen. Amen. Turaturanye sibyo? Niyo turahura, niyo tusabaga amazi n'umunyu. Mama Jose ajya kwipimisha inda ya Jozu, inda ya mbere. Imyenda agiye yambaye yari yayikuye. Amen. Uyu muntu kababwire niwe wanije igitenge umugore wanjye agenda yambaye agiye kwipimisha inda. Mane mu Ariko muri hano rata jani we. Turi hano. Tuzi uko jewe ngenda nambaye, nagira ipantaro, nambara igikabutura cya cyabemuwe mu bitaye ikanzu y'abayisilamu, nambara ingofero tuja kwipimisha. Bagira ngo uri umusilamu kandi uri umwangilikani. Yari umuyisilamu. Turashana ngo amen. Ariko uyu munsi mama Nazo bari kwambara karibaya, gucomera akambara. Amen. Amen. Turashana ngo amen. Ariko nkwitura Imana ibanze kwitura, jewe nzagushimira. Iratabara Imana ntabwo ari ukubesha. Iratabara Imana. Kandi tugirwe neza. Umuhesha arabonetse. Umuhesha yagize gute? Yarabonetse. Bantu duherukana barababwiye ngo nuba nimba inshuti yawe y'umukire muturanye yabuze umuceri, uzajya wugura ikiro cy'umuceri nawe ubundi nuterekaho imbabura igifata nangwa se ku mashiga uhita uja mu cyumba usenge uvuga uti wa mana we, kubera ko abana b'abakire barabyukana ikinombe mu ntoki, abandi bahereza itotsi basinzire. Muri hano rata abandi baha ibitotsi basinzire kugira ngo mu gitondo ubwo abana b'abakire baraba babyukanye ibinombe n'abanje bakibyukana. Amen. Ubundi abana b'abakire babyukanye ikinombe n'uwanje arakibyukana, kandi sisiteme byageze nka saa moya umwana aragira gute? Asinzira. Kugira ngo abana b'abakire nibabyukane ibinombe by'imiceri n'abanje babibyukane. Amen. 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 Yesu yagize gute? Yarabonetse. Umuhesha yaragiye n'izindi nkuru mwarazisomye, aragenda ageze yamuhesha ibyo byose n'ibyo ageze mu mirima ye byose byose barabimuhereza. Tuvuge cyane ngo amen. Imana iguha ijambo. Twagezeyo maze abaganga bakatureba, twari turashya guca, abaganga bakatureba, bamara kutureba batariko. Tuvuge cyane ngo amen. Namwe mwaje kwipimisha. Tuvuge cyane ngo amen. Namwe mwaje kwipimisha. Tuti kugira ngo batansuzugura hambara ya ngofero neza y'abayisilamu, kuri abo buriya muyisilamu abantu baramutinya. Ntibikumva neza? Aha, abasilamu mwihangane. Noneho ingofero nkayambara neza, ahita nkubitamo ikanzu. Barajya kuvuga kubera inzoga nuko nareshaga, amaso gari garatukuye, ibintu utareba ukuntu bimeze, bandeba mu maso bakabona ntacyo twavugana. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Nta tubanyira. Nyi, hejuru waba inshuro 8 mu kwezi bapfuye ibishusha. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Ariko uyu munsi tuvuga cyane ngo amena. Ntabwo akanyama nk'agasandaza. Tuvuga cyane ngo amena. Amen. Imana itanga ubwenge sha. Kandi mwana nyiratse piloti n'abandi Imana ndagushimye kubwo ibyo wavuze wabikoze. Amen. Mwana wanjye akaba aje mu ba mbere. Yego. Navuze nica niki ni igitanga umuhesha wawe aboneke mu bantu. Yego. Abana bawe bari barabuze ubwenge, umuhesha arabonetse, nimwakire ubwenge bw'abana bawe. Wite turabwakiriye. Ariko umuhesha arabonetse, genda uhire wese. Ni ukuri wite. Bamwe wari urwaye, umuhesha arabonetse, akira gukira mu izina rya Yesu. Yewe udukurikiye nawe akira gukira mu izina rya Yesu. Wari warabuze umuhesha, tugiye gusenga. Wari warabuze iki? Umuhesha. Tugiye gusenga. Tugiye gusenga. Nasome Eva ya Sinasta. Amen. Tugiye gusenga, tugiye gusenga, tugiye gusengera mu ijambo rivuga Uwite urakoze kuzanya umuhesha akaba aje kuduhesha iki? Ibyacu. Komera Imana amashyi. Mu bagabo nimwakire umuhesha mu izina rya Yesu. Ababyeyi nimwakire umuhesha mu izina rya Yesu. Abakobwa nimwakire umuhesha mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Amen. Ndashaka ko bimenyekana Yewe ko twasenze iki? Imana. Kuko ntabwo badufite twasenze. Iyera. Naze mwikiririze. Amen. Ukeneye umuhesha? Yego. Ukeneye umuhesha? Yego. Imana iguha umuhesha. Ni ukuri. Fatanyije nanjye kwizera kumva ko Imana imuhaye umuhesha. Tugiye gusenga Imana. Tugiye gusenga Imana. Yego. Kandi nizere ko buri muntu wese aramwakira ku giti cye. Imana itugirire neza. Amen. Imana idushyigikire. Imana ikomeze kutwitaho. Tuvuge cyane ngo amen. Cyane ngo amen. Amen. Bwaza jogozwa Nica mugongo abazimubwira nibo bazagwa, abanzi be bose nibamugarura mu nzira y'isemo. Abanzi be bose nibamugarura mu nzira y'isemo ijya mu ijuru. Umuhesha ntabwo acogozwa n'incamugongo. Yego. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Imana iguhaye umuhesha. Kandi aho kumva ndi gusoza, Imana irambwiye ngo mu mwanya wo kwakira umurambo mu rugo, Yesu aguhaye itungo mu rugo. Bityo urakoze. Imana irambwiye ngo mubwire ngo kandi mu muryango ikugize umuntu ukomeye. Hari izindi mbaraga Yesu agutije kugira ngo ube umujyanama mu muryango. Amen. Ukuntu data ambwiye, arambwiye ngo mu muryango iwanyu nta muntu uzongera gukora ikintu ataje kukugisha inama. Ndavuga iyo uvuka Yesu akuriye Bonetaya Sirevoje Zidekira. Data wa twese arambwiye ngo akira igitenge c'umugisha. Kandi data arambwiye ngo bakwiteze ko ugiye gupfa ariko ntabwo uzapfa. Yakurengeye cya gihe na n'ubu yongeye kukurengera. Kandi irambwiye ngo uriya murima wagurishijwe ayasire bokiya, nubwo wagiye byababaje Imana. Irambwiye ngo igushubije umurima wawe, yongeye kuguha umurima mu biganza byawe. Akira icya burundu. Ni kuri abantu bafite ishari mwa. Kuko mu masaha ya saa 9 na saa 10 uraba uri kurira, ariko Yesu akurinze amarira. Ndetse ku munsi w'ejo nimugoroba uzamenya, uzabona kino kimenyetso cy'aya marira. Ariko urambwiye ngo nkubwire ngo ni ukugira ngo ikwereke ko ari yakurengeye. Arambwiye ngo bini wa edestasika data twese arambwiye ngo ugiye guhamagarwa n'umuntu udasanzwe guhamagara, akubaze ngo mbese ukora iki, ubu ngubu uri gukora iki? Ukimubwira ngo ubu ndicaza ahita aguha urushoro. Data arambwiye ngo Amen. Data arambwiye ngo kandi hayaside boneka nubwo twicaranye muri iri teraniro nta mutekano ufite mu nda yawe. Hari ibimenyetso Kristo uri kubireba nyiri ibihe. Ewa evone bode tasike Jezi vekiado. Cyane mwamenye. Amen. Cyane mubwira ngo byigana ukore kuri Yesu. Byigana ukore kuri Yesu. Nataba twese arambwira ngo nongera ngo usubiremo iri jambo, ngo nkubwire ngo data yanze idigara rigiye kukugirira ku nda ntayasire ngo kiyadotasikabe. Kandi data arambwira ngo deboki nubwo urara udasinziriye amaguru yawe na n'ubu arabyimbye aperene wasike dotasikabe, ariko data arambwira ngo musubiremo iri jambo ngo aragukijije. Ariko Imana ikoze. Mana itugirire neza, Mana ikomeze kutugira neza. Ariko ndi gushaka dinenga adasenga. Mana twita ko ndi gusoza ijambo ry'Imana. Mana ikomeze kutwita no kutugirira neza, kandi Uwiteka Imana akomeze kubana natwe. Tuvuge cyane ngo amen. Yesu, Imana itameze nk'abantu, yohereje umwana wawe Yesu Kristo aza kudupfira ku musaraba. Turi munsi ya Pasika. Ariko ngo igihe yari amaze kuzuka, ngo babwire abasirikare, ngo barababwira ngo muramenye mutavuga ko yazutse, ahubwo muvuge ko abigishwa be baje bakagira gute, bakamwiba. Barabasohora barabatwara. Iki ni ikindi cyigisho, ariko nshaka kuvugamo iri jambo rimwe gusa. Ngo maze barabwira ngo nimwigende tubahaye konji, ngo nimugera mu rugo mwibere iwanyu, kugira ngo ntabari gusibanganya ibimenyetso. Ohereze umuntu w'ikiganza mu isarani mubwirire ngo nta bimenyetso bizasibangana. Nta bimenyetso bizasibangana. Bageze mu ngo zabo rero, ayiwe data we, mama Rudomara nataga nta kintu umujaniye. Bagiye kugera mu rugo batahana ibikapu. Abagore rero muri beza. Mugabo yagiye gutuka mwiramba ati sheri ishusho gihe giswite gishikarete kibombo. Aturaje mugabo mwiza ati karibu wakoze atari kubundi wazaga nta kintu uzanye kabuhetse igikapu n'iki. Tuvuge cyane ngo amen. Yesu yazutse ariko ntubivuge. Yesu yazutse ariko ntugira gute? Ntubivuge. Umugore arirukanka bamubwira bitanu. Umugore arirukanka bari bamuhaye bitanu. Yaguraga ibinono gusa. Abagiye gukatisha inyama. Akatisha iroti. Uwo kuri gushaka wa mugore we. Waguraga ibinono. Ukaba uri kugura iroti byagenze gutya. Yesu yazutse ariko ntubivuge. Haleluya! Umugore yambaraga irondo. Abashengura. Umugore aba arirukanse abagiye kugura akabashengura. Ageze kuri ya kabashengura yikubisemo ibuno rijino. Inkweto ziba gutya. Baramubaza ko wa mugore we aho wambaraga irondo byagenze gute? Yesu yazutse ariko ntugire gute? Ubivuge. Ndagusaka. Yesu we. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Ongera umbwire umuntu mwicaranye rero kubera ko umuhesha yaje, ibyaba byari biri mu rwihisho, abantu bagusuzuguraga uyu munsi bagiye kukubaha. Bagiye kukubaha. Shyira usenge Imana. Nakiriye kubahwa. Tugiye gusenga Imana. Tugiye gusenga Imana. Yego. Yesu nakugirira neza ntuzaceceke. Uzavuge neza y'iki? Yesu nagutabara uzabivuge. Yego. Yesu nagutabaye. Yego. Ndagutira ikoti. Yego mana. Oya tuzabivuga. Nigeze ndagutira ikoti. Umunwa gwakunaniye. Ndagutira ikoti. Umugabo gende ararintiza. Cyane ngo amen. Amen. Mwa bagore mwe muri aho mufite abagabo. Yego. Umugabo ntizi ikoti. Ngiye kurifata umugore ndebera ku ruzitiro. Subizi? Ndagenda ikoti umugabo yari yarinyemereye mfite ivugabutumwa. Nagiye kumugeraho ankwepera inyuma y'uruzitiro. Arakinga aja mu nzu arifungiranye akingura idirisha. Ndahamagara wa umugore ari mu nzu yanga kunyitaba. Mpamagaye umugabo ndamubwira ngo nta atari mu rugo umugore. Arakubwira umugabo we ati ubaga gutiza ikoti cya gikenya ko kivuye ngo kirasengaga. Iyo mana itaragihaye ikoti ni mana ki? Bashaka kugira ngo ikore. Ndangije ndazungerera n'urugendo ndarureka. Nari mfite 6000. Ndavuga ngo aho bigeze hasigaye nkajya kugura iki gitambaro ndodeshemo ipantaro, sinzongera no gutira. Nta mukozi w'Imana wo gutira iki imyenda. Numva nazungereye. Nkaba ngo mfite ipantaro imwe, 6000 tukajya kugura iki iyindi pantaro. Nta n'umwe azasubira gutira amakoti. Ndagenda agiye kugera mu Kidaho. Umuntu arambaza ngo ugiye. Babyibutse Jean? Jean yari ahari. Ndamubwira ngo ngiye mu isoko, ugiye gukora iki? Ngiye kugura igitambaro cy'iki cyo kudoda ipantaro. Ariko se ubundi wambara ipantaro itagira ikoti nkanda umukozi w'Imana. Ambaje natwe nayo kudodesha. Arangije arambwira ati wawe wigira ubwoba, ahubwo ukeneye iki? Arambwira ati umva ikindi kigeretseho, ntabwo urambara ikoti n'ipantaro itagira ji. Hagomba kujamo na jire nk'umukozi w'iki? Na Jean nawe arabirebera avuga ati ntabwo kigomba gutindayo, ngomba gukora ku butunzi nanjye kikavayo vuba. Tuvuge cyane ngo amen. Ntabwo nzakuvuga warapfuye, nzakuvuga ukigize gute? Iyo nambaye rero nkabererwa abantu barandebaga bagahita bavuga bati uriya muntu agize gute? Utunge Jean n'umugisha nawe yabigizemo uruhare. Imana uyu munsi Yesu agira icyo akora bimenyekane ko naryambaye nkabera. Yego bimenyekane. Yari nyine ari kuwa kabiri, kuwa gatandatu ndaranguza, ku cyumweru naryambara. Ntabwo byatworohera no guhaguruka byagorana. Ufunge amaso yawe utekereze kuri iki kintu tugiye gukora. Ukeneye umuhesha, uzamura ikiganza gusa. Niba ukeneye umuhesha uzamura ikiganza. Nari mvuze ngo niba ukeneye umuhesha uzamura ikiganza. Nawe udukurikiranye, waba uri mu mahanga, waba uri muri Amerika, waba uri hirya no hino, waba uri mu Rwanda, waba uri mu Burundi, waba uri muri Afurika, aho uherereye mu gihugu icyo ari cyo cyose, uzamura ikiganza dusengane. Aho uherereye inkurikiye, waba uri umubyeyi, waba uri umukobwa, waba uri umusore, waba uri umugabo, hayatayabin hayabi akedostasika, aho unkurikiye hose uherereye, zamura ikiganza dusengane. Yesu aguha umuhesha, aguhesha ibyawe byagiye. Mugabo yakuvuyeho, Yesu aguha umuhesha, mugabo wawe agaruke. Ibyawe byaragiye, imirimo n'imitungo yaragiye, amahoro mu rugo yarabuze, uburwayi bwakubayeho karande. Bamaso dusengane, uzamura ikiganza kugira ngo Yesu adebone wasirevokedosta, Yesu aguha umuhesha. Taya sire bomba kedosta, Yesu aguha umuhesha. Rushako rwarahagaze bararunyaze, ariko Yesu aguha umuhesha. Izo kanseri zaze kukuvaho, Yesu aguha umuhesha nk'umuganga kuvure. Hapele wasika, Imana iguhereza umuhesha. Tugiye gusenga, bamaso ufatanye nanjye gusenga, ubundi umuhesha aboneke mu byawe. Karibu no gusenga, Imana iduhane umugisha. Taya rabi evosi destaya, zina ryawe nirishirwa hejuru. Haleluya, haleluya, zina ryawe nirishimwe. Watugiriye neza. Taya rabi nivoyeki lalezo meva yasika, wabanye natwe bikomeye, ubana natwe mu rabi vedestaya, natwe mu nzara, mu byago n'amakuba. Haleluya, mu byago n'amakuba ubana natwe, turwaye ubana natwe, Mana twambaye ubusa ubana natwe, Mana batwanze ubana natwe, Mana twarwaye ubana natwe, warakoze izina ryawe rihimbazwe, ubwo tutari tugira kirengera, ubwo tutari tugira Mana waraturengeye, nuhabwe icyubahiro, izina ryawe ni Aba babyeyi bakeneye umuhesha, aba bakobwa bakeneye umuhesha, abasore bakeneye umuhesha, abagabo bakeneye umuhesha. Zina ryawe nirihabwe. Lelezo medastasikadanias, dukeneye umuhesha. Haleluya, haleluya. Mana muri uyu mwanya twongere gusenga kugira ngo Urakoze. Abagabo bagusabye umuhesha, ababyeyi bagusabye umuhesha, urubyiruko rugusabye umuhesha, abashyitsi n'abasangwa. Wakoze Yesu. Mana, hari ibyajanywe nk'iminyago ku buzima bwacu, ariko turaguhamagaye kugira ngo wongere ubigarure muri uyu mwanya, wongere utugirire neza, wongere utwiteho, tubere ku rugamba, wongere udushyigikire, wongere tutubone bundi bushasha, wongere utu Mana we, turaguhamagaye uri mu gihugu cyo mu ijuru kugira ngo udutabare. Turarushye kandi turananiwe, hari ibituremerereye muri iyi minsi. Twiteho, tubere ku rugamba, imbaraga ze n'ubudahangarwa bikomeze kuganza muri twe. Ni mu izina rya Yesu, urakoze. Imana ibahe umugisha. Mwakira ijambo ry'Imana, dukomere Imana amashyi menshi cyane.